Mvura igicuri, mvura ibirozi, mvura ibisazi, mvura indwara z'abagore zinyuranye, mvura indwara z'abagabo zinyuranye. Njyewe ntabwo nica, icyo nkora ndavura, noneho nkakwereka n'umuntu wakwibye ku buryo amwariraho ku buryo. Ni ukuvuga ngo igihano ntanga ngitanga nkoresheje aya mazi ureba, kubera ko iyo umuntu ari kure, bikaba ngombwa ko yahemutse kandi uwaje kunyivuza hakeneye ko muha igihano, biba ngombwa ko mutuma ifoto ye. Iyo ifoto ye imaze kongeraho, ndayikurura, namara kuyikurura bikaba ngombwa ko mushika. Iyo mushitse, mushikira muri aya mazi muri kureba. Aya mazi rero ngira ngo mwabonyemo isura. Iyi sura iyo imaze kugaragara nibwo muha igihano. Igihano iyo maze kukimuha, ntabwo uko mwabibonye ntabwo aba apfuye, ahubwo biba ngombwa ko ngiye mukoresha nk'igikoresho cya nyakamanza, akampa amakuru y'ibyo yakoraga n'uko yabikoraga n'ibyo yarakoze.